Nibyo ndabasuje mbifurije kugubwa neza nongeye kubaha ikaze hano kuri izi mikoro za Region Info. Yumva kuri izi mikoro ndi Bosco Mutaramu cyane, nongeye kubasuhuza, nongeye kwifuriza kugubwa neza, ari nako nongera kubaha ikaze kuri uyu munsi wa none. Twamaze kugera ku itariki 18 z'ukwezi kwa 12 cyangwa se ukwezi k'Ukuboza umwaka w'ibihumbi 2025. Tugiye kuba twarebera hamwe amwe mu makuru agezweho kugeza ku isaha, by'umwihariko ajyanye n'ibiri kuba ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Inyeshyamba zo mu mutwe wa 23 zatangaje ko kugeza kuri uyu munsi tariki 18 kuri wa kane, uyu munsi uza gusiga nta murwanyi wabo n'umwe usigaye mu mujyi wa Uvira. Kugeza kuri ubu ngubu bari bamaze iminsi ikabakaba muri 7 babarizwamo, nyuma y'uko bari bahageze bagabye ibitero bikomeye cyane, ariko bagashinjwa guterwa inkunga muri iki gikorwa cyangwa se muri ibi bitero na leta y'u Rwanda. Mu gihe kandi leta zunze ubumwe za Amerika zatangaje ko zifite igisubizo ndetse biteguye gutanga ibi bisubizo, harimo n'ibihano bagamije ku bijyanye no kubahiriza amasezerano yasinywe. Ibi rero bikaba byatangajwe na bamwe mu bayobozi bagiye batandukanye barimo bagaruka kuri iki kintu. Ni mu gihe hariho ibiganiro bigikomeje hagati y'ubutegetsi bwa Kinshasa ndetse na leta zunze ubumwe za Amerika mu gukemura ndetse no gushyira mu by'ukuri ku murongo ibijyanye n'aya masezerano. Mu bikomeje kugenda bimenyekana cyangwa se muri amwe mu makuru akomeje kugenda ajya ahagaragara ku bijyanye n'ingingo y'ikibazo cyo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Patrick Muyaya yagize ibibazo atangaza ndetse n'ibibazo bikomeje kwibazwaho na buri umwe ari wese ku bijyanye no kuba umutwe wa 23 urimo uva mu mujyi wa Uvira, ndetse kandi n'ibijyanye no kuba izi nyeshyamba mu by'ukuri hari ibyo zigomba kuba zasabwa cyangwa se hari ibikwiye kwibazwa. Ibyo byose rero Patrick Muyaya yaje gutangaza, turabigarukaho. Hanyuma y'ibyo byose turareba n'andi makuru agiye atandukanye. Mu by'ukuri umutwe twacu wa 23 watangaje ko kuwa gatatu nimugoroba mu by'ukuri wumva neza ko ugomba kuba rwose ku munsi w'ejo kuwa kane uraba wamaze kuba wava hano kuri ubutaka mu by'ukuri bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nucikwe rero n'aya makuru, namwe mu makuru y'ingenzi kandi tujye kuba twagarukaho. Ni byinshi tugufitiye, ariko kandi nanone tugufitiye n'andi makuru agiye atandukanye yakomeje kugenda amenyekana, aho bivugwa ko ubwo umutwe wa 23 wageraga muri Kivu y'Amajyepfo wakoze ibikorwa birimo n'ihohoterwa. Ibi bikaba byashimangiwe muri raporo y'umuryango wita ku burenganzira bw'ikiremwamuntu Human Rights Watch, ugaragaza ko ari bamwe mu banyamakuru bahohotewe ubwo umutwe wa 23 wari umaze kwigarurira bimwe mu bice byo muri Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Turaza kugenda nabyo tubigarukaho, mubwire uko byifashe cyangwa se uko bimeze muri iyi raporo yasohotse isohowe na Human Rights Watch. Nyemerera dore aya makuru ku bijyanye n'icyo ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse bukomeje kugenda bugarukaho, by'umwihariko amwe mu magambo ari gutangazwa n'abayobozi, ariko kandi aya magambo akanashimangirwa nk'intambwe ikomeye cyane igomba kuba yaterwa na guverinoma ya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Muri aya makuru rero tugufitiye n'ibijyanye n'inama ya 17 tugufitiye n'inama idasanzwe y'abakuru b'ibihugu bya SADC yaje kuba kuri wa 17 Ukuboza ku munsi w'ejo hifashishijwe ikoranabuhanga ibizwi nka video conference. Turaza rero nabyo kuba twabireba ndetse na situation zagiye zigaragara cyangwa se n'ibyaranze ibi biganiro bitari kuba byavugwaho rumwe. Ibyo byose turaza kugenda tubigarukaho cyangwa se tubiva imuzi n'imuzingo. Guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yagaragaje impungenge zikomeye kuri uyu wa gatatu nyuma y'itangazo ry'umutwe witwaje intwaro wa 23 barizwe muri urw'uruzi rwa Kongo, abavuga ko bari gukura ingabo zabo mu mujyi wa Uvira mu burasirazuba bw'igihugu. Ibyatumye Patrick Muyaya, umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika Demokarasi ya Kongo akaba na minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru, agira ibyo avuga cyangwa se ibyo atangaza ku bijyanye rero n'uyu mushinga wo kuba umutwe wa 23 ugomba kuba wava mu bice ugenzura. Umuvugizi wa guverinoma Patrick Muyaya abinyujije ku rubuga X, ururwazo rwitwa Twitter, yabajije ibibazo bikomeye harimo ibigira biti
mu by'ukuri ninde wabigenzuye, bariya barajya he, bariya ni bangahe, ni iki basiga mu mujyi, ese ntawumva nta mva rusange baba basize, ese nta basirikare bihinduye abasivile. Yasabye abaturage n'inzego zibishinzwe kureba ndetse no kuba maso cyane cyane, agaragaza impungenge z'uko hashobora kuba ari abasirikare bishe mu baturage basanzwe. Ntabwo mu bigaragara Patrick Muyaya, umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akaba na minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru, yemeranya n'amagambo yavuzwe n'izi nyeshyamba zo mu mutwe wa 23. Aragaragaza cyangwa se arerekana ko hari impungenge we ku giti cye ndetse nabo ashobora kuba yahagararira afite. Izi mpungenge zigashingira ku kuba avuga ati ntabwo byumvikana uburyo kinyeshyamba z'umutwe wa 23 zaba zivuye muri uyu mujyi wa Uvira. Ati birashoboka cyane ko abagize iri tsinda baba hari bamwe mu basirikare cyangwa se mu barwanyi babo bihinduranyije bakigira abasivile cyangwa se bakajya mu ngo z'abasivile. Kugeza kuri ubu ngubu bakaba bambara gisivile, ugasanga 23 ngo ivuze cyangwa se itangaje ko yabaravuye muri uyu mujyi, kumbe wuzuyemo abasirikare bawo. Ikindi yabaje ati se ubundi nyuma yo kuva muri Uvira baraza kuba bajya he cyangwa se baraza kuba berekeza he, mu gihe bitekerezwa ko nyine mu by'ukuri baza kujya mu bice bitandukanye, dore ko 23 ubwo yasoraga inyandiko cyangwa se ritangazo yavuze ko nta kandi gace bireba bagomba kuvamo usibye Uvira. Bivuze ngo rero ibice biri hanze ya Uvira byaba bibonekamo izi nyeshyamba bishobora kwakira abagize iri tsinda. Ibyo rero nibyo Patrick Muyaya yavuze cyangwa se yagarutseho abaza ati barava he, barajya he, ni bangahe. Abisobanura neza rwose. Patrick Muyaya yanenze iryo tangazo ryafashwe ku ruhande rumwe gusa, avuga ko guverinoma ya Kinshasa itazemera byose, ndetse yongera gushimangira ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo itegereje ko ingabo z'u Rwanda ziva mu buryo bugaragara mu bice byose by'igihugu zafashe, ngo ndetse ari byo bishobora kuba byatanga icyizere. Guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishinjwa Rwanda gufasha umutwe wa 23 ndetse no kuba ari wo wishe nyuma y'ifatwa ry'ibice bigiye bitandukanye. Kuwa gatatu iri mugoroba 23 yatangaje ko ikurwaho ry'ingabo zayo muri Uvira ryaba ryatangiye kandi ko rigomba kuba ryarangiye bitarenze umunsi ukurikiyeho, ni ukuvuga uyu munsi tariki 18 kuwa kane. Perezida w'iyo mitwe Bertrand Bisimwa yasabye abahuza n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga gukurikirana umutekano uko urindwa kandi ko Uvira itazongera kugwamo ubugizi bwa nabi, kwihorera cyangwa se kongera gushyirwaho ingabo. Iri tangazo rya 23 rireba gusa ngo umujyi wa Uvira, niryavuze ku tundi duce twigaruriwe, ariko ibyo nabyo ubutegetsi bwa Kinshasa bukavuga ko hakwiye kuba kubyiga. 23 yaburiye ko kugaruka vuba kw'ingabo za FARDC cyangwa imitwe bikorana muri ibi bice bishobora kuba bya bibazo, ariko kandi nanone haracyariho ibiganiro ndetse n'uburyo bushoboka bwo gushaka igisubizo kibirimo kugenda biba cyangwa se bigaragara ko biba hano kuri ubu butaka. Nkuko rero byumva, ni guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagize icyo ivuga ku bijyanye n'izi nyeshyamba zigomba kuva muri bice bya Uvira. Itsinda rya 23 ryatangaje ko kuwa gatatu nimugoroba rigomba gutangira kuva mu mujyi wa Uvira. Byumvikane neza ko byatangiye uri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi ko bagomba kuhava bitanenze mu by'ukuri ku munsi w'ejo ku itariki 18, akaba ari uyu munsi rero, ndetse video zimwe na zimwe zikaba zagaragaje abagize iri tsinda bivuga ko bari gusohoka muri uyu mujyi. Mu itangazo ryayo bageze bati kuvana ingabo zacu mu mujyi wa Uvira byaratangiye kandi bizaba birangiye bitarenze ejo. Perezida waryo Bertrand Bisimwa yasabye abahuza n'abandi bafatanyabikorwa gukurikirana uko umujyi urindwa kugira ngo hatabaho ihohoterwa, kwihorera cyangwa kongera kuwunyuramo kw'abasirikare. Iri tangazo rireba umujyi wa Uvira gusa, ntirivuga ko utundi duce 23 yafashe nyuma ya tariki 10 Ukuboza. Nanone kandi 23 yaburiye ko kugaruka ako kanya kw'ingabo za leta ya Congo FARDC cyangwa imitwe itwaje intwaro nka Wazalendo bitazaba ibyo kwihanganirwa. Kuri ruhande rwa diplomasi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika iracyari mu biganiro na guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
Mu yandi makuru, mu gihe umutekano ukomeje kuzamba mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'amakimbirane y'amahoro n'ibikorwa bigakomeza hagati ya Kinshasa na Kigali, kimwe n'ihuriro ry'umutwe wa 23, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaje gutangaza ko ziteguye gukoresha inzira zose zishoboka kugira ngo amasezerano yasinywe ku itariki enye Ukuboza ku kwezi nyine kwa 12 umwaka wa 2025 Washington hagati ya Kigali na Kinshasa yubahirizwe. Ibi byatangajwe rero na Lata Tamlan, ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho yaje kubitangaza rero mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru. Kinshasa yavuze ko Amerika izakomeza guhitamo inzira ya diplomasi, ariko kandi ikazagira ibisubizo bikomeye ku bikorwa ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yagize ati Perezida Donald Trump ni umuntu uharanira amahoro, yifuje guhuza impande zirebwa n'ikibazo kugira ngo habeho ibiganiro bigamije amahoro. Tuzi ko ari intangiriro y'urugendo rurerure, ariko mumenye ko Amerika iri kumwe namwe. Tuzasubiza ku bikorwa bibera ku butaka, dufashe ingamba zikomeye, ariko dukomeze no kunyura mu nzira ya diplomasi kugira ngo ibyemejwe byubahirizwe. Madamu Laktamla yongeyeho ko igihugu cye kiri gusuzuma ibikoresho byose bishoboka, birimo inzira za diplomasi, ibihano, ubufatanye hagati y'ibihugu bibiri ndetse n'ibihugu byinshi, kugira ngo harebwe ku masezerano uko yakubahirizwa. Avuga kandi ko Perezida Donald Trump ubwe akurikiranira hafi cyane ibibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi yemeje kugarura amahoro. Uyu ambasaderi Lucky yibukije ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika Marco Rubio ndetse n'intumwa y'Amerika mu muryango w'abibumbye Ambasaderi Mike Waltz bamaze kugaragaza cyangwa se kwerekana ku mugaragaro ko Amerika idashyigikiye ibikorwa bikomeje kubera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Agira ati Amerika yamaganye ibikorwa bya 23 kandi irimo irasaba u Rwanda kubahiriza amasezerano rwagiranye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Washington ku itariki enye Ukuboza 2025 yashimangiye kandi ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite uburenganzira bwo kwirwanaho ndetse no gusaba ingabo z'u Rwanda kuva ku butaka bwayo. Umujyi wa Uvira ufatwa nk'ingenzi ku mutekano wa Leta ya Kongo mu ntara Kivu y'Amajyepfo, wari warafashwe na 23, bituma kugeza uyu munsi iri huriro rigira imbaraga mu ntara za Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Uvira ni urufunguzo rushobora gufungura inzira igana mu karere ka Grand Katanga, cyangwa se ahafatwa nk'umutima w'ubukungu bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Gusa ibi bikaba byatekerejwe ko mu by'ukuri kugira ngo bishoboke bishobora kuba bigoye. Nyuma y'igitutu cyaturutse mu muryango mpuzamahanga, cyane cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika, 23 irashinjwa kutubariza amasezerano muri uwo mutwe. Ihuriro ryatangaje kwirukura ku bushake bwayo mu mujyi wa Uvira nk'uko byasabwe n'umuhuza mu biganiro by'amahoro ariwe Amerika. Mu itangazo ryashyinwe na Colonel Nanga tariki 15 z'uku kwezi k'Ukuboza, yavuze ko imyanzuro igamije guha amahirwe inzira z'amahoro zirimo zigeragezwa. Icyakora nubwo amasezerano ya Washington yari agamije gushimangira agahenge hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, umutekano wakomeje kuzamba, bituma impande zombi zishinjanya kuba nyirabayazana w'ibibazo bikomeje kwiyongera mu burasirazuba bwa Kongo, aho byemezwa neza rwose ko hazakomeza kuba gufata imyanzuro paka igisubizo kibonetse. Rero ni mujye kugeza kuri ubu ngubu mu nama idasanzwe y'abakuru b'ibihugu bya SADC yaje kuba tariki 17 ku munsi w'ejo hifashishijwe ikoranabuhanga bizwi nka video conference. Ari inama yari igamije kuganira ku kibazo cya politike kiri muri Madagascar. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi ngo yaba mu by'ukuri yarangiye kuvuga. Uko byatangajwe na kimwe mu bitangazamakuru byakurikiranaga iki kibazo, iki cyemezo ngo cyafashwe kubera imyenda y'amahoro Repubulika ya Demokarasi ya Kongo itarishyura yerekeranye n'ishyirwa mu bikorwa rya SAMDRC, ni ukuvuga ingabo za Kongo zari zoherejwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu myaka 2023-2024
ufasha leta ya Kongo guhangana n'umutwe witwaje intwaro wo 23 mu burasirazuba bw'igihugu. Icyo gikorwa cyarangiye ku masezerano ku mugaragaro muri Werurwe 2025. Ibihugu bya Seychelles ndetse na Comoros nibyo bifite imyenda y'umusanzu w'amafaranga muri SADC. indi nkuru tugiye kuba twagarukaho rero ni inkuru y'akasha cyangwa se ni inkuru inakomeye cyane. Ni inkuru inakomeye cyane cyangwa se ni zimwe n'ubundi mu nkuru zikomeye cyane zikomeje kugenda zimenyekana. Murabizi ko umuryango Human Rights Watch cyangwa se umuryango wita ku burenganzira bw'ikiremwa muntu werutse gushyira hanze rero inyandiko cyangwa se itangazo cyangwa se icyo twakwita nka raporo. Iyi raporo rero yari ikubiyemo byinshi. Kuri ubu hari andi makuru yamaze kuba yamenyekana mu byo Human Rights Watch ivuga, kandi mu by'ukuri igaragaza ko biri kuba. Muri iyi raporo yayo yasohotse ku wa mbere, Human Rights Watch yongeye kugaragaza ishusho iteye ubwoba y'umutekano n'uburenganzira bwa muntu mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, uburyo ki bikomeje guhungabanywa. Uyu muryango Human Rights Watch wanditse cyane cyane iyicwa ry'umunyamakuru wa radiyo mu by'ukuri mu buryo buteye ubwoba ndetse n'ihohoterwa ryagaragajwe n'abahanga mu itangazamakuru mu turere duherutse kwigarurirwa n'inyeshyamba zo mu mutwe wa 23. Ku itariki 9 Ukuboza, Jean-Pierre Rwesho Nyakirigo, umunyamakuru wa radiyo ndetse na murumuna we bishwe mu iturika ryabereye mu rugo rwabo Ikiriba, umujyi uri nko mu birometero 11 mu majyaruguru ya Uvira nk'uko Human Rights Watch bivuga. Ibyo byemejwe n'inzego ebyiri zo muri aka gace. Uyu muryango Human Rights Watch utangaza kandi ko abanyamakuru benshi n'abaharanira uburenganzira bwa muntu batuye muri Uvira ndetse no mu tundi turere duherutse kwigarurirwa n'inyeshyamba bagaragaje impungenge zikomeye ku bijyanye n'ibikorwa byo kwihorera bashobora guhura nabyo bitewe n'akazi kabo. Uyu muryango uvuga ko ibikorwa nk'ibyo byamaze kugaragara nyuma y'ifatwa rya Goma ndetse na Bukavu. Bikaba rero byaje kurushaho kugenda bimenyekana aho abarwanashyaka ndetse n'abanyamakuru ngo bagaragaje impungenge ku mutekano wabo, batinya kubera nk'uko byagaragaye nyuma y'isenyuka rya Goma ndetse na Bukavu. Nk'uko Human Rights Watch bivuga, umuryango mpuzamahanga utegamiye kuri leta ushimangira ko mu ntangiriro za 2025 nyuma yo gufata imirwi mikuru y'intara za Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, abarwanya 23 aribo bakurikiranye ibikorwa bikomeye byo guhonyora uburenganzira bwa muntu. Mu bikorwa byagaragajwe harimo ubwicanyi, ibikorwa byo kwinjiza mu gisirikare ku gahato ndetse n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina nk'uko bigaragazwa muri iyi raporo. Igitero cyagabwe cyabaye nyuma y'iminsi mike hashyizweho umukono ku masezerano ya Washington yagiranye ibiganiro ku bufatanye bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tariki 9 Ukuboza, aya masezerano ngo yari akubiyemo ingamba zigamije kugabanya ihungabana ry'ubukungu, cyane cyane ikurwaho ry'ingabo z'u Rwanda ku butaka bwa Kongo. Nk'uko raporo bivuga, nubwo amasezerano n'urwego rw'ubukungu biteganya ishyirwa mu bikorwa ry'ingamba zo kubungabunga amahoro, amasezerano rusange agomba gushyirwa mu bikorwa neza. Human Rights Watch yashimangiye ndetse inahamagara impande zirebwa n'ikibazo kubahiriza inshingano zabo. Kubw'uyu muryango, kuba ibikorwa by'urugomo n'ihohoterwa bikomeje mu burasirazuba bwa Kongo bigaragaza icyo kiri hagati y'amasezerano ya diplomasi ndetse n'ukuri kubiriho, mu gihe bishimangira ko kurinda abaturage, abanyamakuru n'abaharanira uburenganzira bwa muntu mu turere tw'imirwano ari ngombwa ndetse bikwiye kuba byakwitabwaho cyangwa se byatekerezwaho cyane. Umutekano wabo mu by'ukuri ukaba wizewe. Ubwo rero ku bari bakurikiranye cyangwa se ku bari baduteze yombi kugeza kuri iyi saha bakurikirana amakuru n'ibiganiro twari turimo tubagezaho, nkaba mbashimira cyane mbabwira nti mwakoze kudukurikirana, mwakoze kubana natwe, n'iby'agaciro kandi n'iby'ingenzi. Aho mbararikira rero kuza gukomeza kubana natwe mu masaha ari imbere cyangwa se amasaha aza kugenda yihirika. Nimuze gucikwa cyangwa se ngo mujye kure, aho tuza kuba rero turi kumwe kuri izi mikoro za Region Info mutaramo cyane, ndetse kandi nshishikariza abantu cyangwa se mbwira abantu mwese mudukurikirana gukomeza kubana natwe, mukomeza
kurushaho gukurikirana ibiganiro n'amakuru tugenda tubagezaho. Njye nari Bosco nk'uko nsanzwe babwira mu Mutaramo cyane, ndabasuje mwese mwanda dukurikiranye mu gihugu cy'u Burundi, Uganda, mu Rwanda, Repubulika Demokarasi ya Kongo n'ahandi. Bararikira rero kuza gukomeza kubana natwe cyangwa se tuze gukomeza kubana. Hanyuma rero ibindi turaza kubira mu masaha ari imbere. Ngiye wumvaga kuri izi mikoro nari Bosco, iyi ni Region Info. Mugire ibi byiza, mukomeze kugubwa neza, amahoro y'Imana bane namwe, ndetse imigisha ikomeze kuba mu byo murimo cyangwa se mu mijyi itandukanye cyangwa se mu byo mugiyemo bigiye bitandukanye.